mugirwe neza tugiye kuganira kuri gahunda yo kuboneza urubyaro ariko turibanda cyane cyane ku ruhare rw'abagabo mu kuboneza urubyaro ntabwo njya kure cyane ikiganiro mugenzi wanjye amaze gutanga aho yatubwiraga kuri serivisi yo kuboneza urubyaro reka twongere twibukiranye gake muri make bumwe mu buryo dukoresha mu kuboneza urubyaro mbere yuko tujya mbere mu kiganiro mu buryo dukoresha usanzwe dufite uburyo bw'imisemburo tukagira uburyo bwa bariyere tukagira uburyo bwo kubagwa ndetse tukagira n'uburyo bwa kamera cyangwa se gukoresha uburyo bw'umwimerere mu buryo bw'imisemburo niho tuzasanga uburyo bwinshi dukunze kubona hano mu Rwanda ko harimo ibinini by'umusemburo umwe cyangwa se imisemburo ibiri harimo kandi urushinge rw'amezi atatu ndetse tubonamo nanone agapira kaba agapira k'imyaka itatu akitanu se cyangwa se agapira k'imyaka icumi ubwo buryo bwose buri mu buryo mu gice cya mbere cy'uburyo bw'umusemburo mu gice cya kabiri rero tubonamo bariyere tubonamo bimwe mu byitwa ni umuti ukoreshwa wica intangangabo ntizibashe kuba zahura n'intangangore ngo zikore iki ikindi kigaragara muri ubwo buryo harimo agakingirizo aha turaza kwibanda cyane kuko ni muri bumwe mu buryo nibura bworohera abagabo gukoresha muri serivisi yo kuboneza urubyaro ntabwo turi bwirengagize ko hariho agakingirizo k'umugabo ndetse n'ak'umugore ariko udukingirizo dukunze kugaragara hano hanze ni utw'abagabo kabone n'ubwo ni utw'abagore tugaragara mu buryo bwa kamere rero ni bwa buryo dukoresha abantu babari iminsi aho umugore abasha kureba ururenda cyangwa se akifashisha urunigi icyo ni igice kirimo uburyo bwa kamere aho ngaho rero iyo ageze mu gihe cy'uburumbuke tumugira inama yo kwifata ntabonane n'umugabo mu buryo rero bujyanye no kubaga muri iki gice tubonamo uburyo bwo gukata bimwe mu bice biyobora intanga yaba intanga ngore cyangwa se intanga ngabo ntibashe guhura n'intanga y'indi ngenzi yayo icyo gihe ubwo buryo hari ubugenewe abagore hari n'ubugenewe abagabo urebye nko kuri iyi foto hano turabonaho uburyo bw'abagabo bugenewe abagabo aha wenda baragaragaza imyanya n'imibarukiro y'umugabo n'iy'umugore ariko turibanda kuri iki gice kigaragaza imwe mu myanya n'imibarukiro y'umugabo rero hano hari agace kamwe bakata gashinzwe kuyobora intanga iyo bagakase umugabo ntabwo abasha mu masoro ntabwo abasha kuzamo intanga bityo bikaba bibasha kumurinda gutera inda umugore we cyangwa se mugenzi we nimvuga mugenzi we ni mugenzi we w'umubabana ariko w'igitsina gore birumvikana ubu buryo rero tubukangurira abagabo kuko ni uburyo bwizewe cyane kandi butagira icyo buhindura mu bijyanye n'imiterere y'umugabo ndetse mu mirimo y'imibonano mpuzabitsina ku mugabo aha rero icyo tuza kwibandaho cyane muri iki cyigisho ni uko dukeneye uruhare rw'abagabo muri gahunda yo kuboneza urubyaro usanga wenda hari abagabo bafite imwe mu myumvire itandukanye cyangwa se yo kumva ko umugore mbere yo kuboneza urubyaro nibyo iyo babiganiriyeho nko mu muryango bakabijyaho inama ni byiza cyane ndetse banabasha gufatira hamwe umwanzuro no gufatira hamwe uburyo bazakoresha mu kuboneza urubyaro kuko iyo bageze kwa muganga aho bari buhabwe serivisi ikiganiro bagifatira icyarimwe ubujyanama bakabwigira hamwe bityo bakabasha gufata umwanzuro ubanyuze bombi kandi bari hamwe ariko noneho hari abagabo bumva ko abagore babo badakwiriye kuboneza urubyaro birababaza cyane iyo ubonye umugore aje gusaba serivisi ku kigo cy'ubuvuzi serivisi yo kuboneza urubyaro ariko akakubwira ati agakarita kanjye nkoresha mu kuboneza urubyaro ni mu gasigarane wamubaza impamvu akakubwira yuko
umugabo we aramutse akabonye no gusenya bya shoboka ko bishobora no kuviramo gusenya ibyo rero burya ntabwo yabikwiriye mu muryango kuko kuboneza urubyaro ni uburenganzira bw'abashakanye ariko ni uburenganzira cyane bw'umugore dore ko na n'ingaruka zimwe na zimwe zituruka ku kutaboneza urubyaro zigera ku mugore cyane kuruta umugabo ntabwo hatwa kwirengagiza ko zigera no ku muryango muri rusange kuko haraho ubukungu bushobora kuhangirikira ndetse n'ubw'igihugu muri rusange ariko ingaruka zijyanye n'umubiri zigaragara ku mugore kuruta uko zagaragara ku mugabo aha rero umugore ntihagire uburenganzira cyane mu guhitamo uburyo bunyuze bwo kuboneza urubyaro ndetse no guhitamo iyo serivisi kuba yayihabwa bitabaye ngombwa ko hakenerwa ubundi bujyanama ariko nk'uko nari mbivuze haruguru ngira ngo nongere mbigarukeho uruhare rw'abagabo nibyo rurakenewe kandi cyane kuko tubakeneyeho ubukangurambaga muri bagenzi babo kugira ngo iyo myumvire ibe yahinduka abagabo rero bagenzi banje nabagira inama yuko badufasha mu gukora ubukangurambaga badufasha mu guha umudendezo abo bashakanye kuko serivisi yo kuboneza urubyaro igira umumaro munini ku mugore ikagira umumaro munini ku muryango ikagira umumaro munini ku gihugu iyo urebye imwe mu miryango hari imiryango imwe n'imwe idatera imbere kubera kwirengagiza kuboneza urubyaro usanga hari ibintu bimwe bagoye mu muryango harimo haba kubona ibitunga umuryango cyangwa se by'umuryango ukenera muri rusange bya buri munsi haba mu burezi bw'abana mu by'ukuri iyo hatabaye kuba maso ngo mu muryango mujye inama muteganye uburyo bubanogeye bwo kuboneza urubyaro muteganye umubare w'abana muzabyara kandi mushoboye kurera mushobora kugwa mu mutego wo kwisanga mutagishoboye gufasha umuryango wanyu icyo gihe rero iyo umuryango utifitiye mu bushobozi bwo kuba wakemura ibibazo byawo ntihahandi usanga n'igihugu aricyo gifashe ya nshingano yakabaye ifatwa n'umuryango kandi ibigenda muri izo nshingano byakabaye bigirira umumaro igihugu n'abagituye muri rusange ikindi dukenera ku bagabo kiri hirya y'ubukangurambaga ni uko nabo ubwabo baboneza urubyaro dore ko twabonye bumwe mu buryo bubanogeye bugaragara muri buriya buryo bwo gukoresha bariyere aho twabonye agakingirizo murabizi ko agakingirizo gakunze kuboneka cyane ni ak'abagabo niko abantu benshi bazi urumva nta wundi wagakoresha ni umugabo byumvikane neza rero ko umugabo aramutse akoresha agakingirizo abafashije muri serivisi yo kuboneza urubyaro ni uruhare rukomeye cyane kuko arateye intambwe yo kuboneza urubyaro no kurinda aheza no gutegura ahazaza heza k'umuryango we ubundi buryo bwa burundu nk'uko twabivuze mu ndimi z'amahanga bwitwa vasectomy cyangwa se bwa burundu bukoreshwa n'umugabo babanje kumubaga nari nabivuzeho haruguru ubu buryo nabwo bugenewe abagabo yego hari n'ubugenewe abagore ariko umugabo iyo abukoresheje abatanze umusanzu ukomeye mu guteza imbere umuryango we umugabo rero nk'uko dukunze kubivuga nk'umuyobozi mu rugo cyangwa se nk'umuntu wakwitwa ko ari myugariro mu rugo burya aba akwiriye kureba neza kandi akareba kure akareba icyateza imbere urugo rwe akareba icyateza imbere umuryango we akareba icyateza imbere igihugu cye muri rusange nahacu rero nk'abagabo cyangwa se nahacu twese kugira ngo tujye muri uwo mujyo tujyane twese dukangurire abagabo gahunda yo kuboneza urubyaro twoye kumva ko ari inshingano y'umugore ngo tubibaharire ahubwo twumve ko ari inshingano y'umuryango ndumva munyemereye nahimira aha ngaha tugaharanira ko twateza imbere umuryango wacu uzira amakimbirane tukaharanira ko twateza imbere umuryango uteye imbere koko
kuko naba hari n'abakimbirane koko amwe namwagaragara bitewe no kutaboneza urubyaro cyangwa se bitewe nuko zimwe mu nshingano mu rugo zituzuzwa bitewe nuko abakabe bazuzuza cyangwa se bazishyira mu bikorwa batabishobora kubwo uko bataboneje urubyaro. Ikampira aha ngaha murakoze.